bakunzi b'ikinamico kuri Radio Salus iriba Performing Arts uyu munsi yabateguriye igice cya kabiri cy'umukino witwa Ikosa rimwe mukurikira umukino ariko papa ubu kugeza ubu hari ikintu ntarumva neza iki mwana wa ubuzima bumazemo igihe kingana iki nanjye byaranyobeye shimo kuva twava ku ishuri cy'umweru kirashize mama tutamubona papa byagenze bite sine mwana wanjye uko mubona nanjye niko nabibonye nyoko nanjye mubona gake cyane njye narumiwe pe none se papa byatangiye bite papa cyangwa waramwirukanye n'ushaka kutubwira sine banze utuze natuza gute shimo nsi urabona papa atababaye bana banjye rero turakumva murabizi ko nyoko ntacyo yari yaramburanye ubuzima bwiza yifuzaga bwose nari narabumuhaye papa turabizi ko wakoze igishoboka cyose kugira ngo mama abeho ubuzima bwiza papa njye simbyumva rwose none se niba mama ntacyo yari yarabuze yagiye hehe sine mukobwa wanjye ndabyumva urababaye kuko we na nyoko mwari inshuti ndababaye nyine ariko nanjye ndarahira ku mana ko mama wanjye njya kugenda ntazi uko byaje ubusa harabayeho ate koko ahubwo atekereza no kugaruka byibuze bana banjye nyoko yaranyobeye nanjye sigaye nibaza niba ari mutije imanzi bikanyobera rwose njyewe ndumva muri kumuhimbira kuko adahari oya si ukumuhimbira mwana wanjye njyewe ndigendeye sinakomeza kumva ayo magambo asebya mama sine shimo mureke agende aracyari muto bizamufata igihe ariko azagenda abyumva byo naho nyoko nubwo nakomeje kubica ku ruhande ariko sigaye yarigize indaya ubimenye papa ibyo ntibishoboka mwana wanjye niko nabibonye ni mama nizi uvuga cyangwa nundi mwana wanjye tuzu unyumve nanjye narakomeretse nihagararaho ariko narashize mwana wanjye nese papa mama wabuze aho aherereye byibura ngo tujye kumushaka tumugarure mu rugo none se mutije none se urambaza iki reka kunyitwaraye nabi ariko nabizi uko uzikwakira neza baje bakugana se amakuru ndagafite neza ko kugeza ubu naho akurusha kutwitaho twe nk'abagabo ariko Matia wajya ureka kumbwira amagambo asa n'anyurira koko kahoda ibyo rega nabikoraga narahura nawe ngo umakazi n'imodoka mbese ngo mu rukundo rwatumye ntuzi mukuri pe kuri se sheri cyane sinizere ko ngufite nta wundi tugusangiye koko rwose ubu ndatuje nta handi numva najya naba ndyamye ni wowe mbona ngenda niwe ntekereza mbese uri byose kuri njye genda mutije umuzi gushenga oya nyamara pe ahubwo se sheri ngiye kujya mu ruzinduko rw'akazi muri Kenya nzagaruka urukumbuzi rutaranyishe koko Matia ugiye kugenda se koko cyane rwose ubuse ko wari umaze kumenyereza gusohoka buri munsi nta hoteli turaramo kabiri urumva kuko noneho bizagenda bite tuza mutije umudatuma umutima wanje kwijima wakwijima se kurusha uwanjye ngiye kugenda ariko ni icumweru kimwe ngahita ngaruka basa ari kinini ariko urabizi sheri nungutse igitekerezo iki gitekerezo se ubundi waretse tukigenera ko n'ubundi ari wowe bosi ko ninsiba akazi ntawe uzambazaho narindi aya mutije kuri nibyo ibyo ntabwo byaba ari byo pe none si ubwo nkumva ngiye ngasiga ikigo hari njye ukiyoboye ntawe tukajana kandi unyungirije bitwaye ikizi nsumva abakozi basigara bakora neza naho bareba uyashiriye kuba twajyana ntabwo ari ikibazo kitaba ikibazo se nyine twashaka n'undi mukozi twizeye tukamusiga mu nshingano mu gihe tudahari akaba ayoboye ariko nyine ntibitume tutijyanira rukundo rwanjye si byo ariko ubundi mutije hari ishuri wansaba ngifite nka kikwima n'iki rero kinyemerera imodoka nziza ntuyifite ndayifite ntugura imyenda buri cumi rero nibyo uri kwiyishura ariko nanjye urabizi ko igihe cyose unkeneye umbona ubu sinataye umugabo wanjye n'abana nkaza kwibanira nawe koko sheri kuki ibyo utabyemera ibyo sinabiyobewe none menya rero ko nzagenda ugasigara ucunze ikigo sheri ndakumva nta kundi ndabyemeye ntiwumva se ahubwo bwakiyerekana ubwo tujye gutembera ahubwo ako kantu ariko noneho turagenda n'amaguru dore maze igihe ngenda mu modoka ngaho genda woge nanjye ngira uwo mpamagara
Reka mbyuke kubera amayoga tuba twanyweye twiyahuza tutanariye ndumva mara ntakirimo. Eh, sawa rero gira vuba. Ikibazo ndagira vuba. Njije gusa. Uru rwicaye ngo warafatishije ufite ibimodoka n'akazi sinakubwira. Yaba wari uzi ko imodoka uririmba yanditse ku mazina yanjye. Cyakora nzaje nguhemba kuko ntawe uhuriye nayo nishuraga indaya. Ubona ushimishe n'inkuru amirwa nkujugunye. Nuko mwana wanjye so mushira inyota. Ego. Ongera usome nta kibazo rwose. So mushira inyota hano ni mu rugo. Aya mata no mwimerere pe. Si nkayo tugura bari mwamazi. Eh, nibyo shimo amata yo mu rugo rwose abatandukanye nayo bagura. Nyakuri. Ariko byari kuba byiza bazanye na mushiki wawe. Wenda zazuta. Eh, umubwire rwose nawe azaza dusura ubutaha turamukumbuye. Yego nta kibazo ndamubwira. Eh, umubwire rwose azadusure turamukumbuye. Eh, none se shimo abo mu rugo na mahoro ko tudaherukana. Nanjye sinzi igisubizo nabaha. Kuko nubwo mba mu rugo kuva nava ku ishuri sindabona twicaye nk'umuryango. Reka da, ushatse kuvuga iki shimo? Ewe, ahora niki. Kuva nava ku ishuri icyumweru kirihiritse ntarabona mama mu rugo. Papa nawe aba yicaye ubona yashobewe. Genda twahirura kubititse pe. Papa gwiza ibyo muvuga n'ukuri. Ariko rero shima mwana wanjye. Papa we nubwo mama wamunaniye rwose ntakubeshye mbona ari wowe bigize mu ruhare. Bishoboka gute ko hari umugore nk'umuntu rero umwana w'igitamba mbuga koko. Hakurya makosa sinyabara kuri papa. Gute se mwana? Njye mbona ariyo kamere ya mama. Shimo, nanjye sinumva ukuntu nyoko yarinda kugeza imyaka nk'iri akaba ataramenya gutandukanya icyo akeneye mu buzima n'icyo ashaka. Ni ibibazo mama gwiza. Uya ntago azi kubitandukanya rwose. Kuko iyo abazi kubitandukanya baraje tugakorana akajya reka kwirwa yicaye mu rugatono akarenge. Rero narinje kubasaba by'umwihariko mama gwiza, niba byakunda akazadufasha akaganiriza mama. Rwose imyaka afite si yo kwirirwa ahinduranya abagabo n'utubari. Byumvikana mwana wanjye. Nakubajije ngo aya masaha ni ryari urataha mu Rwanda? Nanjye ndagusubiza ngo nake saa saba z'ijoro kandi ndataha mu Rwanda nawe. Ese ubwo twahi urakomeje nta gushaka gufungura ako karori kawe ngo ninjire? Kataba karori se gahuriye he n'ariya mahoteli wirirwamo ra? Wakabimenye se nyine. Ahubwo mpinzira rero ntambuke niryamire nkeneye kuryama nkaruhuka. Aha, reka negereyo da. Kare kose se. Hato ntaza no gukina nibyo ntazi nkabigwamo. Ese abantu bo muri uru rugo nimukina kubura? Ariko narumiwe koko. Niko mutije. Iki? Urugo rutabamo umugore hari ikindi wari utegereje kurubonamo. Ngo umugore? Umugore nyine. Niko se twahi. Ubundi bwo nyihari wigeze umbona ngiye mfata umwengo ndakubura. Ariko se mugore mwiza. Egera yo mwiza na nyoko. Byagenze bite kugira ngo uhinduke gutya koko? Ubu ntibakuroze koko? Ariko da, niba barandoze kugira igikundiro kimesha akazi n'imodoka nziza, ubwo baba barandoze neza. Twayikize. Reka nkure kuvuga ibyo ushaka. Ubu suribuka ko abana bari mu biruhuko kandi banagukumbuye. Nawe uri se uzabiteho. Ariko rero buriya twahirwa nyuma yo kubonera amashini tugomba gukora cyane kugira ngo tuzatsinde n'imodoka idufasha kujya tugemura umusaruro wacu. Nibyo rwose. Ubu natangiye kubona ko umugore ashoboye. Arashoboye rwose pe. Kandi yashyigikiwe agera kuri byinshi. Oya, babigeraho rwose ntabwo ari ukubeshya. Ariko se twari. Ndakumva. Uvuze iby'umugore uranyibutsa. Mutijima ntagakuru ke ntaheruka mu rugo. Yari yaragiye ariko mu ijoro ryake nagiye kubona mbona aragarutse. Ntibishoboka. Ubwo se buri iki gicuku yakubwiye ko akubutse heka abagabo tugorwa. Save. Ndakumva. Rero ntakubeshye. Nta mbaraga nari kubona zimubaza. Ariko uko yasaga byanyerekaga neza kavuye mu mahoteli cyangwa mu tubari. Twahirwa rero inshuti yanjye urabizi. Ariko sinakemera kuri amugore akomeza kukugaraguza agati. Uramenye utabamwemereye kwinjira mu cyumba cyawe rwose. Ubwo urumva uriya mugore usigaye umeze nk'uwariye amavubi nari kuburana nawe koko. Icyo ushaka kuvuga ndacyumva. Twahirwa koko ni gute waba umunyantege nke bigezaho.
erega uyu mpamvu uvuga gutyo nuko utaramubona erega nubwo akigira kara hakajya aho racyara umugabo we safi karame inama zawe ndazumva eh mba nkubwira ibiri byo nange naraye mbitekerezaho nsangaho gukomeza kubana n'uriya mugore twakwaka gatanya bikarangira aha ntago byoroshye inshuti yanjye ariko buri bwo agarutse mu rugo ndaza kubwira Matilda abwire Mariam baze bamuganirize rwose barebe ko hari icyahinduka Mama, nibishye muko byayenze bite ngo yenduke kugeza aho mara hafu kwezi udatako. Wanda waragusubiza. Ese ko nva mwese musigaye mwarigiza abahangara? Rero reka mbabwire ndabiyamye muracyara abana mujye murya, munywe muryame. Ariko se mama, mama iki? Ivuze ngo turabana, wibuka ko ngiye gusoza secondaire? Ndise nibiki. Erega nasi nagiye gusoza icyiciro rusange. Mungire shima. Ndabiyamye nongere mbihanangirize ndabiyamye murumva neza mva kandi nimukaje mwinjira mu bitabareba muranyumva ibihese aha cyo ndibuze kwesura nikize kuba kirira asubwo mama urakanga nde hano mama tuza tuganira ibyo kwisaza nacyo biri butugezeho ubundi muri amata ibyo bibazo byose mwigeze mubaza saho nagiye narirwa kubabwira mama wishaka kutubeshya na papa ubwe ntiyarazaho wagiye mva mbese ose papa ramushinze iki kanako umugabo numvaga muvugana mukanyu mubwira ko kumbuye ibyo guha byose se ni papa ariko mana ya umva mwabishwimi ndabiyamye ndanabihanangirije bwa gatatu mfite akazi ka memba amafaranga ahagije yo kwigurira imyenda n'imodoka maze nkanahemba umushoferi untwara muranyumva ko bikanura kutongiyeho no kurara mu mahoteli naho mu rugo inzara ibice utamenye ko bari ibyo bifu byanyu suga mushatse kuko nta kintu kirimo ese mama ndakuyamye wagashinze dore kusigaho nshinga uko karengera usohoyuka ko mu bana babyaye harimo umukobwa ubukeneye inama zawe oh wow wow urabona ukuntu nsa ariko harya ngo ndikubyina mvamo ubundi abantu bareba bati reka nze nitera ikirungo nisige nse neza ubundi nambara ibigaragaza iki kimero kibarembuza maze nigire kwibyinira induzu za hano za rezindambiye aka karaza kuba ari sawa niko mutije wese kandi uje gute uruvangirwa mu mvuta wujuje icyumba urumva rutabangana rurinda rukubangamira wasohotse aha humura nubundi ndagiye cyenda nubundi warunesheje kuyambarira gusa narinje kukubwira ngo ntugira aho ujya kuko mukanya Matilda na Mariam baraza kudusura ngo guki babagore bibishanga se umundi se ni ngombwa ko bansanga hano ubwo uratangiye ubwo se niba baje ngo muganire ku buhinzi bwanyu bw'umuceri urumva ngiye bindeba ibyo ndumva bitandeba ariko ndavuze ngo ntugira aho ujya kandi utuvugana bagiye no kugera hano birabareba ikindi kandi ibiganirwaho birakureba ariko se twahi urumva naganira iki n'abagore ntari ku rwego rumwe nabo koko mutije ndakumenyesha ko iby'u rwego rwawe ntacyo bimbwiye nange ibyo mu gishanga ntacyo bimbwiye ikizima n'ukuri wanjye ubwo amategeko ugomba kugenderaho nayanjye yego ndabizi ko ndi wawe ariko ntabwo ibyo binkanga njyewe sinakubwiye ngo wicare ugabanyama rero ureke nshaka amafaranga ukanga tuzanye rye ngenyine rero uyarye cyangwa urore ibyo n'ibyawe ko nzayaryara ikizima nuko ntaza kukura hano uranyumva neza umva rero twahirwa nkubwire niba ushaka ko twumvikana ibintu bikagenda neza nawe ubangamiye undi winzana mu biganiro na bariya abagore bishwe n'imyate uranyumva neza aha nshimye ko bishwe n'imyate ariko baraharanira iterambere ry'ingo zabo nta nubwo bagiye kwiyandarika mu mahoteli ibyo birabareba ikizima nuko utanzana mu byawe ikindi kandi uko ko kuva na kera ntigeze nshano waka nabo ibyo urabyibuka aha reka mbe ngiye muri saro ubwo ariko nizere ko ibyo nakubwiye wabyumvise igendere nange reka nigira honge sindi kumwe namwe pe mutije garuka hano ntahuje ndekura ndavuze ngo ndekura ubwo urabona ubwo busa wambaye ubusa bwanjye ntibukureba kandi umenye ko umushoferi wanjye amaze umwanya ntegereje ndekura rero erega si nkurekura urandekura ahubwo genda wambare nk'umugore mu rugo umugore twahirwa rwose ubwo uragira ngo rero nkenyere bya bitenge byanyu ntabyo nkoze ahubwo ndekura nigendere cyangwa ikimutije urandekura ubundi ni ntakurekura urakora iki ndekura se
sinkurekura cyangwa wishimiye ko dukomeza gusunika ntahujya ndekura yewe ndekura ariko ntahujya ese ndekura ntahujya ayiwe Maria mu rwose nge ndumva ibintu byandenze ubu siyo tutahinguka koko Ah, Matiri ndabona ibintu ko twayifataga atari ko bimeze siko bimeze pe ubwo ko umugore muzima arabona amazi gukubita umugabo kugikuta gahita yigendera aha none se wabonye tutinjiriwe tugakubitana n'imodoka isohoka ubwo wasanga ari we warusohotse nyine aha aya kwa mugore ahubwo se bashimo ko batabankukana iriya myenda kandi muganga yikeneye cyangwa nyaruke nyizana eh ahubwo ndabonaje reka duhite tujyana bamuhindure ndabona indi myenda yari yabaye marasope mwirewe mwababyeyi mwe uriwe nawe shimo ngiye imyenda ndayizanye nase shimo kuje wenyine byagenze bite sinewe nanze kwaza mu mbeho kuko ajya rwarasima reka mbe nicaha nduhuke ndumva naniwe yewe shimo reka nanjye nze twicarane nari maze akanya mpagaze none se papa meza ati haba hari amakuru abaganga bashoboye kubaho ubwo ntari impari Ewe shimo abaganga batubwiye ko papa yavunitse umugongo kuko mama wawe yamukubise ku gikuta Mana we gusa nyine amahirwe ngo nuko umutwe utigeze ukomereka Imana ishimwe ubusa zakira Ewe shimo reka tutegereze abaganga niba mara kumwitaho barazatubwire Aha ariko kuki satana ari umugome koko urabona ngo ibibazo byose biraba twaye tugiye gusubira ku ishuri Shimo humura Imana irahari ntawamenya wasanga ikoze ibitangaza mama wakongeye akagaruka mu rugo Ne mane bese kandi amafaranga mama arayafite yabishyurira Yee amafaranga byarayafite usibye ko mama nta kintu cyengikeneye Uya shimo nubwo mama we yaba yarabahemukiye aracyari nyoko Ibyo rero nibyo ntashaka kumva Asikizungereza nkawe gogo wari warabuze wamusangira pe Ariko sheri Umbwira gutyo kugira ngo nyumve. Uzunuma ntakomeje. Ariko Matia waretse kumbabaza koko. Oje neza. Nakoze iki se basi ngo ngusabe imbabazi. Uzi ko icumwe rumaze hanze ugarutse warahindutse neza neza. Urashaka kunsiza si gusa. Disi winseko. Niko mutije. Ndakumva. Niho utarahindutse ngo ushake no kwica umugabo wawe kweri. Ariko sibyo ibyo byubizanye gute ibyanye n'urwo rwanjye se oya da bindekere sunabireke tuganire ibyacu oya tugomba kubivugaho oya kutuganira ibyacu urushaho kutuganira kukiza ntiwumva sahubwo nyine nshaka ko tuganira kuki nyine umbwire ku ruzinduko nyine wagiye mu rwagenze umbwire niba hari ahantu heza wabonye twasohokera ariko uri kunziza rwose iyo rwagenze neza kurusha nuko narukekaga none se mbwira nyine hari ahantu heza se waba warabonye nyine twasohokera hari amazi nyine ariko sundi wa mugore we ubu ku myaka yawe uracakeneye gutembera isuja ku mazi koko Ese Matia ko numva inkurira koko ninde waduteranyije. Uyu ntabwo ari kucurira ntaho duteranyije. Ahubwo ndashaka kunsubiza ibyo ngiye kukubaza. Kandi wirinde kumbesha. Ndumva ntunguwe pe. Ariko nta kibazo ndagusubiza. Subize nyine. Niba ari nabyo biri kugutera umunabi tubike muri rwose. Suko nifuzaga kukubona. Niko mutije. Ndakumva. Ubwo ntari impari wagiye ku kazi kangahe. Umbwize ukuri ntumbeshe nyine sinagiye nkunda kubona akanya ko kujyayo ariko rwose nagiye mbikurikirana nyine nta kigeze cyangirika pe nawe ubishatse wareba nyine umuntu baza w'umukozi byose byagenze neza uyu byo si ngombwa ndabizi burya rero nta ruzinduko rw'akazi nigeze njamo nari ndi mu gihugu kandi hano hafi Matia nako boss ibyo warabikoze nabikoraze ubwo se waba warashakaga kugera kuki ariko nashaka kureba mbaye ntahari niba watuze ukanegereza cyangwa waje gushaka abandi bagabo nkuko wataye umugabo wawe oya Matia boss ntabwo ibyo wabinkora ubundi kuki ushaka kumbabaza koko mana we ariko
mutije narakubonye ntacu ushoboye boss cyushaka n'ukuri kumwe nanje kandi utazi gukora amafaranga yiyongera mana we oya sherimba barira n'ukuri hagumarira ntabwo ngakeneye mbabara n'ukuri nanje ariko nanye ndakorora bizi numbizi koko yiswe mbabarira n'ukuri cyano ndagira ngo nkumenyeshe kubutakira umukozi wawe oya mwanya namaze kuhunda ubusho oya ntabwo wabinkora ntabwo wankora ubugome nk'ubu ubu se wirengagije ibyishimo naguhaye siba iminsi yose wirengagije ibihe byiza twagiranye buri munsi we nizere kuri kwikinira ntabyo gukina ntabwo ni gukina nawe ibyo ni benshi bashoboye kubikora we usimbuje nawe warabishoboye kandi waracyari na mutosi nkawe oya ariko urabona ko nanjye ndi mwiza pe baba we azaje n'amerekeza mu nzinduko z'akazi zitandukanye oya nanjye maze baba we Matias wa mutindi we uri umuhemu mubi umuhemu w'ibiki bana we Matias reka ngende ariko ibyo nkoreye ntabwo bizakugwa amahoro urumva ngo aripfunekeshwa ubuse nko kubona wankora iki kwere sendajya he mana we ahubwo ntaribagirwa nugiye no mu rufunguzo rw'imodoka yanjye nkeneye kuyiteza irangi ikabiba ubusimbu uzayinsubiza se usubiza oya imodoka yanjye se nyiguhaye nte ugomba kuyimpa oya genda umugurire cyangwa ubireke yabawe kandi bwe ko utaranampemba n'umushahara w'uko kwezi nayo nguha imodoka yawe nayo nguha pe hagiye yanditse kurindira niwe ntabwo bishoboka hanyuma iby'umushahara naho wibagiwe kuko ntiwigeze dusinyana amasezerano y'akazi ngo ngwiki uratunguwe Matia urabona ndi bwerekeze koko wakigomewe ushaka werekeze mu ruzi kuzi nasize urugo rwanjye nkaza nkakwiyegurira n'umutima wanjye wose nkagukundwa wese koko ubu urumva nunje ubunye nderekeza koko Matia n'imodoka uyijyane se Mariam rwose mwambabariye ko koko nizi Mariam ibiki ubu nemeye guca bugufi nanjye nkifatanya n'abandi rwose za nama za Matrida nahoraga nanga ubu nemeye kuzakira mumbabarire pe ubu se mutije imatozo utaregeze ufatumwe ngo akubure mu mbuga niho uzaza mu gishanga akandagira biriya byondo amazi akamugera mu ntege yewe Matrida rero nawe Mariam ndatekereza ko mutije imayize bihagije ubwo mureke twumve na nyiri urugo icyo bivugaho twebwe icyatuzanye n'ukunga abavandimwe Murakoze mwese murabizi ko nyuma yaho mutijima dutereye ntahwemye kubaganyira. Ngira ngo murabizi mwese ko bambaza umugongo. Ubu rero sinemere kwicara umwanya munini. Murabizi ko kuva kera nahoraga nkora kugira ngo mparanire iterambere ry'urugo rwanjye. Nyamara ubu ntabwo bizongera gupfa kunkundira. Rwose mugabo mwiza mbabarira. Mbabara ndakwinginze. Mwijeje kwicara tukuba ku rugo rwacu ubumuga naguteje nkagusajisha neza mutije matuza twumva icyo twahirwa vuba ibyo wakoze warabikoze kandi ntabwo twasubiza ibihe inyuma urakoze cyane Matirida rero nk'uko mubizi nakoze uko nshoboye kose ngo mpumugore wanjye ibyiza byose yifuzaga dore ko nina namushatse ari mwiza mwese murabizi Ni kenshi inshuti n'abaturanyi bagiye bambwira kumutoza gukora uturimo by'umwihariko Matrida urabizi nawe Mariam gusa jye nagiye mbyima amatwi kenshi mwese mugabo wanjye mbabarira ngiye gukora maranira iterambere ry'urugo rwacu Ewe, cyakora kawe gaseko nk'akeza koko. Ngaho rero haguruka uzukorera urugo rwanyu dore abana basigaye biga batakubera kubura amafaranga y'ishuri. Nawe nakwambwira buryo. Iyo bitaba ari amafaranga twashyiraga mu kigega se yo kwizigama, ubu twahirwa aba yaravuwe neza. Cyangwa bari abana baba barabonye amafaranga bajyana kwiga. Nuko ni nanjye ndicuza umwanya natahe. Ubu narahumutse nta wanje kuko yaza ameze kose. Kwahi mama hirwe ya kabiri ndagusabye
mutije ndakumva mutware wanje warakerere kuko ubu tuvugana natse gatanya oya nibishoboka we Muri iki gice cya kabiri cy'umukino ikosa rimwe mwumvisemo Umutoni Marie Jeanne wakinnye yitwa Mutijima Nkundimana Oscar wakinnye yitwa Twahirwa Nduwayo Samuel wakinnye yitwa Savio Ikuzo Beramiraisa wakinnye yitwa Matilda Isabwe Fabiola wakinnye yitwa Mariamu Niyonzima Michel wakinnye yitwa Matias Kayumba Abdara wakinnye yitwa Shimo na Uwera Marianne wakinnye yitwa Sine Uyu mukino mukaba mwawuteguriwe na Iriba Performing Arts itsinda ry'abanyamakuru ba Radio Salus rikini kinamico ukaba waranditswe na Mukasewomana Laurence unononsorwa na Iriba Performing Arts abashinyi batozwa na Eric Rugeri Nyange Ufite igitekerezo ushaka kutugezaho watwandikira ku mbuga nkoranyambaga za Radio Salus arizo Facebook ushaka Radio Salus Rwanda kuri Instagram ugashaka Radio Salus Official cyangwa ukanyura kuri nimero ya WhatsApp 0726 06 34 33 naho ubutaha